120 kabisa. Rono. 110. Aya 130. 80. Rono. Ariko mbwira wa kagabo, nawe numuragenda nk'ubukene ndabizungu nta mafaranga ufite. Genda gake. Nawe genda gake kagenda wanze kagenda ukora. Wanyarutwe ndakuyamye mbere na mbere. Ubwo bivuze ngo n'ubujuru ugiye kuzana aha ngaha kandi ntabwo ushaka kwiba. N'ubundi abajura nuko bagenda biba bari kuvuga. Ndabizi niwe mujura wa mbere mfite. Reka nkubwire ikintu cya mbere. Tugiye kugenda tumutuburira, banze twumve ibiciro ukuntu bihagaze. Wenda wasanga harimo n'igare rya 200. Iryo rya 200 niryo ndi butwara. Ariko reka mbanze gabanya amagambo. Bakira bese muhango. Amagare rwose ibiciro twabikubise hasi. Ninde yakubwiye ko tuje kugura amagare? Mwese muje kumara. Tuje kugura amagare. Ikigoryi ni wowe wifata ugacuruza amagare. Wewe ucuruza abiri. Jesus. Wewe ucuruza abiri. Curuza intoryi zawe. Ugize ngo iki? Mwabagabo muri abakiriya cyangwa muri abatesha mutwe? Wa kigabo uri umucuruzi cyangwa uri umutubuzi? Genda umucuruzi ntihamya ngibi. Aha ngaha ni ku isoko. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite? Amagare se ninde wababwiye ko yicarane n'uyu? Uyu muhanda ni uwa so. Uyu se ni umuhanda. Hanyuma murabona ari ikibanza sanga se ari saro so yicaye ari kumwe na mukaso bicaye barimo barasangira ugahita umuturusera mu maso. Bo reka tworashye aho ngaho. Imvugiramo. Umva ahubwo nkubwire wowe. Nanjye wimvugiramo ndikubwira. Tonda wanjye. Ahubwo muragura igare cyangwa kagura isanduku yawe ukaza wambese turagura igare. Asukubwiye neza utabanje kunuka wabi. Hanyuma se nko ngo tutse nakubwira ibyo nshaka kukubwira ubaye iki? Urabona atari satani imwe mbi. Abantu mukomeze ubuzima bwanyu. Ahubwo igare nangahe? Ni 200,000. Ugasubiza. Usubizwe kuzimu n'amaguru wa nyarutwe. Rero mbere iyo wifata ukavuga igare ngo ni 200,000. Iri ngiri ritera amagi. Turashize. Oya nese ritera amagi ni inkoko. Ntabwo ndi buri jyana shambura rigapfumuka nkashyiramo indi. Reka reka ntabwo shambura do. Nabadabagije nabashyireho n'amaradiyo. Ninde wagusabye radiyo? Urabona twebwe turi imfungwa tukeneye kumva akaradiyo kagasusuruko cyangwa se urabona turi ndamaye ihoni nicyo mbona. Reka nkubwire wakagabo kimajije kubona. Tubwire 5,000 dutwara igare. 5,000. 10,000 ndaguha igare. 15,000 ndaguha igare, urampa igare. Jesus. Kandi gira vuba vuba nta mikino iharanga kuko gukomeza gukina wakikanga umuntu yagushizemo inyo. Amuzi ko ndi gucuruza. Uzi ko ari gucuruza. Ndakwiyamye wa ruzingo. Ngo mu bwonko wagihusha ukazinga mamara wanjye ngira. Aba uvugiye wantondagiye. Hanyuma se ndagutondagiye urabona uri igiti. Ariko wakagabo ushobora kugura igare ugataha. Banze ibyo biratangiye. Gatamba mu musatsi nkwiyamye. Numva mwabagabo muragura amagare cyangwa? Amagare turayagura ahubwo tugira ibiciro nangare. Tubijya muri. Ariko mujya mu biciro. Muzane bwa bugoryi bwavuga ngo ugiye gutangira guhenda abantu. Oya ntago mbahenda pe. Ntago mbahenda kuko wahenda ibigoryi nawe yaba ari ikintu. Butugurisha ibigoryi rero sasa. Ninjye wivuga. Urimo satani. Yega nkamwe se mwabibikora. N'ubundi ubwonko bwaracuramye. Muri bihone. Rata ikiriya kiri. Igare nangahe? Ni 200,000. Usubiriye kandi. Nakubwiye ngo ugasubiza ariko. Iri gare ni 3,000. Tonda wanjye. Nakubwiye ngo urasubiza ariko ntago urengera. 3,000 nyine. Ahubwo 3,000 kuri igare wowe urabona ari amafaranga. Ndaguha 2. Ugize ngo akurabizi musaza. Maje kubona ko zose zakarya zose zikora mu bipangu. Baba barazikorofye mu mutwe. Ati gute? Kubera ko bamenyere kugenda kuri boutique bakaba ikiba kibaye bakishyura amafaranga 1,000. Ubwenge bwabo bwaragiye bumva ko ibintu byose bigura amafaranga menshi. Menshi ariko. Gato wowe uramagara. Amafaranga make rwose baba bumva ko bigura. Akuri bundeka ngo bajye nk'abantu bafite amafaranga. 3,000 wowe urumva ari amafaranga waha umuntu akumva kaguza amafaranga. Data ndaguha 1,000. Ako murabizi mumva imbere. Oya boss, ahubwo ikintu tujya tukubwira amafaranga turayagwa ko twe turayafite. Ariko we banza uduhe twumve niba amagare yawe akomeye. Njye nahita muri ririya cyane ndahita mwiringiye kugenda kujyaho ndiko rimeze neza ahunze duhita tuvugana mishe nabanje kumva ko icyo kinameze neza ndi kunyonga nkagenda. Ahubwo si cyo kiri mwi ntago bikureba. Wabwiye bikandeba. Ntago bijya bireba ibihoni. Tonda wanjye. Sawa reka twumve amagare yawe niba akomeye. I don't want peace. I want problems always. God have mercy on me. Ako musaza. Komeza ugubite agatafari kawe hasi gake. Urimo satani. Mwumva amagare. Huh? Jesus! Mubangu. Jesus! Aduh, momo. Ariko rero tuvuge ibintu dusubire ubundi wamenze turagabana wibye igare rishyashya ngiye ni ibiri ishaje. Uzagabane n'agatafari kawe ushaka. Njyewe ariko sha noneho njyewe umva se mubwire harimo n'ipine rishyashya Windatira ngo nkumarire. Nyine ndi kukubwira ngo ubwire ko kiriya gihugu nyibye igare nyibye ipine then nyibye igare ririmo agapine gashya. Ahubwo se uri intebe y'inyuma irakora. Reka mbwire. Njyewe ubundi purani yanjye niyo kwiba amagare nkayiba nkayiba ku buryo buri wese ngomba kuzamwiba amagare yose ngomba kuzaja pale. Ahubwo umva nkubwire purani. Ase bro uri mu bice utari kuvuga. Njye nashoje kuyasuzuma ahubwo reka ndimusubize. Urimusubize? Musubize iki? Ahubwo niba umushubije iri naryo ndaritwaye ngiye guhita nyatwara ahubwo ndi kwibaza uburyo ndi batwara. Urabizi depo mfite hariya mu rugo y'amagare yaba ari baye bya 95 mfite purani yo kwiba amagare 500. Iri ngiri naryo ahubwo urugendo rwiza. Urugendo rwiza. Ase noneho ubu ndatwara gutera. Waretse nkagutwaza. Nta bufasha nakwatse kuntwaza. Katonda wanjye.